ngaha turaje nyagasani turakwitabye karame kuko duhamagara kuri buri munsi ku mpuhwe zawe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen amahoro bana b'Imana nimuhumure Imana iradukunda ije kudukiza kuri uyu wa mbere w'icyumweru cya 18 mu byumweru bisanzwe tariki 7 Kanama 2023 isomo rya mbere ni mu gitabo kibarura umutwa 11 umurongo wa 4 kugeza kwa 15 Abayisiraheli ubwo bari mu butayu batangira kwijujuta bavuga bati ninde uzaduha inyama zo kurya turibuka amafi twariraga ubuntu mu Misiri ibihaza imyungu hamwe n'ibitunguru n'ibiba by'ibijumba nta na kimwe tukibona muri ibyo none ubuzima bwacu burakendera nta kindi turya uretse manu manu iyo ari meze nk'urubuto rwa koriyanderi ikererana nk'ubusheni buva mu biti imbaga yagaraga ijya kwitoragura bakayisya kurusyo cyangwa bakayisekura nyuma igatekwa mu nkono igakorwamo utugati yaryohaga nk'umutsima bavugishije amavuta iyo urume rwatondaga ku ngando n'ijoro ni naho manu yayigwagaho musa yumva imbaga yijujuta buri muntu ari ku muryango w'ihema rye uhora biramurakaza cyane maze musa abwirana agahinda uhora hagira ati niki gituma ugirira na mugaragu wawe niki gituma untererana ukankorera umutwaro wo kuyobora iyi mbaga yose ni njye sasenye ndababyara kujya ngo ntege kubabumbatira ku gituza nk'uko umurezi abumbatira umwana muto bakazarinda bagera mu gihugu wasezanyije basokuruza nzakura hehe inyama zo guha iriya mbaga yose ihora inyijujutaho ivuga ngo duhe inyama zo kurya njyewe ngenyine singishoboye kwihanganira umutwaro undemereye cyane wo kuyobora iyi mbaga nibuza aho rungerageza utya ndakwinginze ngo umbabarire unyice aho kugira ngo nkomeze kubabazwa n'ibyago byanjye iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ya 81 nyagasani Imana yacu ngwino utumara inzara umuryango wanjye ntiwumvise ijwi ryanjye kandi Isirayeli ntiyanyumvira nuko mbarekera ubugundire bw'umutima wabo ngo bikurikirire ibyifuzo byabo iyaba ari ku muryango wanjye wanyumvaga yaba Isirayeli igenderaga mu nzira zanjye mu kanya gato nakubika abanzi bayo ngacyamura ikiganza kubayirwanya abangu uhora bagatangira kumukeza bagahora bakangaranye ubuziraherezo naho umuryango wanjye nkawutungisha ingogore y'ingano maze nkawuhaza ubuki bwo mu rutare nyagasani Imana yacu ngwino utumara inzara nyagasani Yesu ntabane namwe amagambo mwifashe ntagatifu kwandikwa na Matayo umutwa 14 umurongo wa 13 kugeza ku 21 muri icyo gihe Yesu amaze kumva iby'urupfu rwa Yohani Batista ajya mu bwatagana ahantu h'ubutayu hitaruye urubanda rubimenye ruva mu migi rumukurikira ku maguru amaze kwambuka abona abantu benshi abagirira impuhwe akiza ibimuga byabo bugorobye abigishwa baramwegera bati aha ntihatuwe kandi umunsi uciye ikibu none sezerera aba bantu bajye mu ngo kwigurira ibyo barya ariko Yesu we arababwira ati bikwirwa bajyayo nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu baramusubiza bati dufite hano imigati 5 n'amafi 2 gusa arababwira ati nimubinzanire hano amaze gutegeka ko bicaza abantu mu byatsi afata ya migati 5 y'amafi 2 areba ku ijoro ashimira Imana hanyuma amanyura ya migati ayiha abigishwa be nabo bayiha rubanda bose bararya barahaga nuko barundarundira hamwe ibisigaye byuzura inkangara 12 nyamara abari bariye bari 5000 batabariyemo abagore n'abana iyo ni evangeli ntagatifu bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe fungura buri munsi ufungure buri munsi ufungurira abandi buri munsi ngo umunsi umwe ngo umugabo n'umugore ngo bahuriye mu nama ya bwa mbere nuko ngo mu rugo rwabo koko umugabo atanga itegeko ry'uko yifuza ku rugo nyine rwazagenda neza rukamererwa neza nuko ngo atangaza ku mugaragaro muri iyo nama devise y'urugo rwabo y'umuryango wabo maze abwira umugore we ati madame rero kankubwire sinifuza kuzapfa n'umuntu ibiryo nuko iryo tegeko baryandika ku nkumanizo z'imiryango yabo akaryo bajya bagenderaho igihe cyose ati sinifuza kuzapfa n'umuntu n'ikitwa ibiryo nyuma yo gutorera iryo tegeko koko maze kuryumvikanaho devise y'umuryango sinzigera mpfa n'umuntu ikitwa ibiryo uwo mugabo n'umugore koko babanye neza bamenyeranye neza bafite ubuzima bwiza baratunze baratunganirwa babanye neza koko kubera rya tegeko bati ntago nzigera mpfa n'umuntu ibiryo
ba Kristo wa Kristo bavani mwezi Kristo akuzwe uziko natwe ingo zacu turamutse dutoye iryo tegeko ryo kutazigera dupfa n'umuntu ibiryo ingo zacu zaramba twabana neza mu mahoro twabaho neza uzacunje abantu benshi buryo icyo dupfa ibazo dupfa byinshi bishingiye kunda bamwe turi barupfa kunda abandi koko dutekereza inda zadutanze imbere zigapfukirana umutima ukaza gusanga koko bamwe nibwo tuzasanga turi kwiciragura kunda kubera ubugugu kubera kunangira uzasanga ibazo byinshi dufite kuri iyi si biterwa n'ikibazo cy'inda bishingiye kunda ntagushaka kurwanira nk'ubutegetsi rugero atari ikibazo cy'inda uri gushaka gukemura ibibazo byinshi tugira akishyura bishingiye kunda mubyeyi mu Kristo muvandimwe ubutumwa niwo bugenewe nawe niwe ufite ikibazo cy'imibanire mibi mu rugo rwawe niwe ufite ikibazo cy'imibanire ku buyobozi ku butegetsi niwe ufite ikibazo cyo gushwana mu rugo rwawe ku kazi ndetse n'ahandi hose aha nukemura ikibazo cy'inda induka yiha umurongo aho kugutegeka aho gutanga imbere ahubwo akaba ari wowe yitegeka uyiyobora uvuza bukemura ibibazo byinshi uzabonye ibisubizo byinshi amasomo kizwi byacu yaduteguriye uyu munsi araryoshye cyane ajye kutuganisha kunda agira ngo inda zacu tuziyobore ntaba arizo zituyobora ubwo tuza kuzirikana ku ngingo igira iti kunyurwa n'ukuri mu Kristo muvandimwe iyo wamaze kunyurwa ukanyurwa n'ibyo ufite ukanyurwa n'ukuri ukanyurwa na dusye twineza ufite umva murasangira mu gasabana urwo rukagenda neza mukabaho neza kubera iki kunyurwa naho ubundi iyo mutanyuzwe haza ikibazo cyita umururumba umururumba umwiryo umwijujuto byose bigashamikira aho ngaho amasomo akozwe ku buryo isomo rya mbere harimo ikibazo naho mu ivanjiri harimo igisubizo rero ikibazo cy'umururumba ikibazo cy'inda indanini turaza kugikemurwa mu ivanjiri tubona ko Yesu Kristo uzanye ibisubizo ibisubizo byo kunyurwa abantu bakagurirwa bagahaga ndamutse nyo mu kibazo cy'inda umva nabaye mu bibazo byinshi cyane nabaho neza nyurwa twumvise mu isomo rya mbere uburyo mu gitabo kibarura batubwira uburyo imbaga iri mu butayu iri kwijujutira musa nyagasani yabahaye manu none koko batangiye bijujuta hari ikibazo cy'inzara mu isomo rya mbere ubwo twumvise umuryango w'Imana uri kwijujutira musa wongeye kuzikura ubuzima bari babayeho mu Misiri ubuzima bw'ubucakara uko baryaga neza uko banywaga neza ariko nubwo babiryaga bari bashikamiwe babiriraga ku muguruko babiryaga babitamwa amarira ariko wumve bageze haho kwifuza ubwo buzima kurya ushikamiwe kurya baguhagazeho gufungura umunwa ariko bakagufunga umutwe bakaguhagararaho none koko nibyo bari kwifuza iyi nzara rero koko ntabwo iza kuza gusa iki kibazo cy'inzara kuri uyu muryango kiraza kuzana ingaruka mbi zo kwijujuta kwivumbura kwirata kwishyira hejuru umurengwe burya abantu benshi ntabwo ko tuba tubuze ibyo kurya ahubwo havuka iki umurengwe umwiryo kugira ibibazo by'umwiryo umwiryo uza ryari igihe dufite ibintu nanduke twineza nyagasani yaduhaye ariko ntitubashe kudusangira neza ngo twishimire muri utwo dushya nyagasani aduhaye ahangaha haje umurengwe haje umwiryo ibibazo bikoko byabaye ku mbaga y'Imana bigatuma koko na Musa bigeraho koko ananirwa Musa atangiye kunanirwa kubera iki imbaga iri kumunaniza ni kangahe twebwe ibibazo by'inda ibibazo by'inzara bishobora kuza bikabyara umwijyani wacu ugasanga umugabo arananiwe mu rugo umugore arananiwe abari badushinzwe bananiwe kubera iki kuko twagize umururumba twagize umwijujuto kwivovota kwijujuta ni ikimenyetso cyo kwihakana Imana burya niwe ijujuta uhora yivovota kwimyiza imoso byose uzavuga uti n'uburyo bundi bushya bwo guhakana Imana ukuva nkaho uri wowe nyine kuva nkaho Imana yagutaye ubwo ni uburyo koko bw'ubuhakanye guhakana mu cyayenge na mu Kristo muvandimwe uze kureba niba nta hantu muri no misi uri kwivovota kwijujuta ati ukijutira ibibazo ukijuta uko Imana ikugize nyamara igisubizo umunsi turagihabwa n'amasomo y'umunsi n'ubundi kunyurwa ni ngombwa ko nta muntu ushobora guhaza undi nta nibyo wabona hano ku isi byaguhaza usibye Imana yonyine ishobora kuguhaza na nibyo muri imbyoza buri koko aturarikira atwereka koko ku Imana ari ishobora byose na niyo kwakemura ibibazo byacu byose ari iby'inda ibibazo by'inzara ibibazo by'ingutu byose bituzitira Imana ishobora kubikemura ubwo yagize ati nyagasani Imana yacu ngwino utumare inzara amen iyo nyagasani aje mu buzima bwanjye amara inzara akemura ibibazo byose nari mfite akemura ibibazo by'umururumba nari mfite akemura ibibazo by'imibanire mibi nari mfite n'abandi akemura ibibazo byose akazana igisubizo nyagasani mu isezerano rya kera ukemura ibibazo by'imbaga akabaha manu akabereka ko bari kumwe na niko ko mu ivanjiri
ugiye kuza gukemura iki kibazo, ikibazo cy'inzara. Iyi manu icyerekeza ku mugati Yesu Kristo azagaburira imbaga. Kumvise muri ivanjiri ko Yesu Kristo uzanye ibisubizo byo kugaburira imbaga abantu barenga 5,000, akabagaburira imigati 5 n'amafi 2 gusa, bakarya kandi bagahaga. Kubera iki bariye kandi bagahaga? Kandi koko ibiryo byari bikeya. Nta kindi, igisubizo ni ukunyurwa. Ahari umururumba ntago nyine banyurwa. Duke twineza, Yesu Kristo umunsi arifuza gutwigisha gusangira, gusaranganya, buryo mwashoboye gusaranganya mukemura ibibazo byinshi. Iki gisubizo Yesu Kristo atuzaniye natwe yaba cyaturanga mu ngo zacu. Ikibazo kikaza gikemura ko atari ngombwa kuba ntunze byinshi ngo nibwo nzaguhaga, nibwo nzanyurwa. Ahubwo kunyurwa bishingiye kwakira duke twineza katubona mu mugisha w'Imana. Iyo haje mu mugisha w'Imana buryo biratubuka. Na nibwo Yesu Kristo koko ashimi Imana ya migati koko kayiha umugisha, none koko igatubuka ikaba myinshi, bakarya kandi bagahaga. Kubera iki bariye bagahaga kandi byari bike? Nta kindi, ni umugisha w'Imana wagiyemo. Mukristo muvandimwe, nawe ujye ucunga niba ibintu byawe birimo umugisha w'Imana. Niba Yesu Kristo yarabihaye umugisha, ese ibyo ukora birimo umugisha? Ushobora kuba ufite ibintu bya mirenge pe, ufite amazu adahawe umugisha, ufite ibibanza bidahawe umugisha, ufite ibiryo bidahawe umugisha, akaba abandi koko banarya. Niba ukeneye gusenga habe na busa, ibiryo byabihawe umugisha. Niyo mpamvu nyine ugira umururumba, kuko nta mugisha ubirimo nyine. Amazu yawe yahawe umugisha, urugo rwawe ruhawe umugisha, ibyo ukoresha bihawe umugisha, ibikoresho ukoresha. Ariko koko watinya ukute ukinjira mu modoka idahawe umugisha? Watinya ukute ukinjira mu cyombo mu gato kidahawe umugisha? Watinya ukute koko niba utari inkongobotsi ukinjira mu nzu uzabamo ubuzima bwawe ukiri hano ku isi mu icumbi idahawe umugisha? Nuko Yesu Kristo afata ya migati 5 n'amafi 2 areba ku ijuru hanyuma ashimira Imana. Amen. Uko guha umugisha kuko ujya ureba mu ijuru, ikintu cyose ukakirebesha mu ijuru. Ubundi ikizwica abantu bamwe ni uko ibintu byacu tubirebesha hasi, indacu ikaduherekeza ikagenda ituganisha hasi. Naho ubundi ni wifuza kuzakira ibintu bya koko bikamerwa neza, ujya ureba mu ijuru. Nawe kureba mu ijuru nta kindi ni ukureka Yesu Kristo koko akabitubura akabiha umugisha. Naho ubundi nutunga ibintu bya mirenge, ibyo watunga byose niyo bitari umugisha w'Imana. Mukristo muvandimwe, subiza amahirwe mu isaho. Uyu munsi ntahanye iki? Niba koko nifuza gukira inzara, niba koko nifuza igisubizo cyo gukemura ikibazo cy'inda, icya mbere ni umugisha mubyeyi. Kuko iyo udafite umugisha ntacyo wageraho. Umugisha w'Imana, iyo ufite umugisha w'Imana naducyo ufite uranyurwa. Niyo ufite ibisubizo cyangwa ibibazo uranyurwa. Nawe ushobora kugira uruhare mu kwiha ibisubizo cyangwa no mu kwiteza ibibazo. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugabo yari afite urugo, umugore ndetse n'abana babanye muri urwo rugo. Ariko uyu mugabo akabazwa nuko umugore ajya muca inyuma. Nuko umwaka urashira, imyaka ibiri irashira, babanye n'uwo mugore, ariko agahora yibaza koko uburyo umugore atinyuka kumuca inyuma, kandi bashobora kuba bafite ibintu bya mirenge bakize. Rwose arazogobera umugabo koko, biramuyobera ukuntu azagenza uyu mugore. Igihe kiza kugera, uyu mugabo abonye koko bimurambiye, atangira gushakisha ibisubizo byo kwasanga uyu mugore baramuroze. Uyu mugore wasanga baramuhaye inzaratsi, bigatuma koko ajya amuca inyuma, bigatuma koko atita ku rugo amuca inyuma. Ngo uyu mugabo yitwaga Emmanuel, urumva ko ni izina ryiza. Imana turi kumwe koko, kuki izina ryanjye Imana turi kumwe? None koko ibibazo bikaba ari byinshi cyane mu rugo rwanjye. Nuko rero Emmanuel aragenda afata icyemezo cy'uko azajya kuraguza, akamenya impamvu umugore we amuca inyuma. Bishoboke ko nyine nawe yifuzaga ukuntu yamwishyura, ariko agashyiramo ako kantu ko azabanza kujya kuraguza kugira ngo amenye ngo kuki umugore anca inyuma. Wasanga koko hari ibintu bamuhaye inzaratsi, bigatuma bituma koko atankuna anca inyuma. Nuko rero ngo aragenda ngo ajya mu gihugu cya kure batari kumumenya, dore ko hari n'umukristo ato batazigera bamukeka ko yajya kuraguza. Ageze ku mpfu bari bamurangiye wo muri icyo gihugu cya kure, aratangira koko araraguza. Nuko rero umupfumu mu kumuha ibisubizo, dore ko umupfumu yari yicaye we yashoboraga kumenya uje kumureba, ariko waje kumureba we ntamenye uwo mupfumu wari we, ntaze kumenya isura, ntaze kumubona. Nuko ngo wa mupfumu aramubwira ati, umva Manudi. Manudi atungurwa nuko iryo zina nta n'umwe rurizi, yibaza impamvu koko barivuze. Umva rero Manudi, ngiye kuguha umwitozo, n'uwutsinda urahita umenya impamvu koko umugore waguca inyuma. Nuko ngo wa mupfumu aramubwira ati, Manudi rero usibye umugore wawe idorari rimwe ukamuha itegeko kwaza kurihahishaho mu gitondo saa kurya, navugaga saa sita, nijoro inshuro 3 ku munsi. Nuko ngo akaza nanone gusagurira abanyeshuri
amakaye ndetse n'amakara baza kujyana ku ishuri kuri iryo dolari imwe. Hanyuma nangutegereje ko byara abana Musa, nuko Manudi amaze kumva bavuze iryo dolari imwe, nuko arikura aragenda atayivumbuye atayijujuta. Niyongeye kumva inama za mupfumu, ahubwo ahise yiruka agenda ari kwivumbura, agenda ari kwivovota kwijujuta bitabuze. Ngaho fora impamvu Manudi yagiye yivumbura yivovota yagiye atishimye, yagiye nkaho nyine atorotse ari kwiruka. Nawe wazikeka impamvu eshatu ngo Manudi yagiye koko yivumbuye atongeye kumva inama za mupfumu, ushobora kugira ngo nuko yari umukristo cyane. Ngo ariko impamvu ya mbere ngo nuko yagiye kuraguza ku mupfumu, ngo bari bariganye kandi koko murusha ubwenge mu ishuri, Manudi yamurushaga ubwenge mu ishuri. Nuko rero Manudi yumvise avuze izina rya Manudi aza gutangira yibuka ko ari umupfumu nyine biganye, na niwo mwitaga iryo zina ngo yitwaga Emmanuel, ariko bagahita barihinduramo Manudi. Manudi rero yumvise ngo natekereza kora umubare ujye kuraguza ku mupfumu mwiganye uko byagenda, umuntu mwiganye ngo niwe ujye kuraguzaho. Impamvu ya kabiri Manudi yahise yikura, kuko nyine urumva umupfumu yaraze ubuzima bwe, ngo ni Manudi wajya gutanga idolari rimwe mu rugo rwe, ngo kera niwe watangaga idolari rimwe agatekeka umugore nyine ko aza kurihahisha agasagurira n'ibindi byose bijyana mu rugo, ibijyanye n'isuku mu rugo, ibijyanye n'ibiribwa, ibiryamirwa, kurihira abana amashuri ngo ku idolari rimwe. Noneho Manudi amaze kumva ibyo akomeza yibaza, yatekereza n'uko iryo dolari atakiritanga, kwa ahubwo asigaye atahasaba ibiryo gusa mu rugo, akumva isoni ziramwishe. Ni koko ko kwikura arigenda nyine, kuko aratunze ibintu byinshi. Yaratunze ibiki? Ubugugu, umushiha, umururumba, nguko nyine gutaha usaba ibiryo kandi nta gatoya washyizemo. Impamvu ya gatatu ngo atumye Manudi yihuta, nuko nyine yaje gutekereza asanga mu rugo rwe koko nta n'uruhare rwakigiramo mu kurwubaka, mu kurugaburira, mu bibazo umuryango ufite by'umururumba nta na kimwe nyine ari gukemuramo. Agiye kwisanga neza neza nyine asanga yasandaye, umupfumu yamumenye. Manudi, uraho umugore igihumbi kimwe cy'amanyarwanda ugashaka ko aza kugaburira urugo ngo hahemo ifunguro rya mu gitondo saa tanu nimugoroba, ugategereza ko azabyara abana Musa? Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Ni nk'uku nguku bamwe bashakira amata ku kimasa, ni nk'uku bamwe koko bashaka amata kandi batunze ibimasa. Manudi, mbega wowe wasanga nawe uri muri ba bagabo koko batanga ifunguro mu rugo ariko bari kugerera? Ubugugu bwaratwisha benshi. Kubera iki? Kubera umurumba, kubera ubusambo. Nk'uko abantu benshi kuri iyi si, ibibazo dufite bishingiye cyane cyane ku nda. Uzajya gusanga kugira ngo ushake umwanya w'icyubahiro, umwanya w'ubutegetsi, bizagusaba kubanza kwica mugenzi wawe, ubundi ugategeka uri gukandagira kumva, ukandagiye kumva ya mugenzi wawe. Kubera iki? Ni ikibazo cy'umururumba, ikibazo cyo kutanyurwa. Nyamara iyo mwasangiraga mukemera mugafatikanya, mwagera heza, mwakomera kandi koko mugakomeza abandi. Ikibazo cyo guca inyuma mu ngo zacu nta kindi kigitera usibye umururumba, gutanyurwa. Gutanyurwa n'ukuri ugashaka kwireshyeshya na runaka, akaba umubyeyi uca inyuma ati ngo akanyoni katagurutse ngo ntikamenye iyo bweze. Ugasanga ko uri kugenda usabira amashyamba yose, ugenda usoma ku bigage byose, ntabwo wajya kwiba, ntabwo wajya kuraguza. Atari ikibazo cyo gutanyurwa nyine, nuko ufite ikibazo cy'inda nini, kutanyurwa n'ukuri. Njyewe n'imitako yose tugira, imirimbo tugira, uko twigira nabi ku mubiri, za mukorogo tukisiga n'ibindi byose koko byanavuze umubiri wacu, akenshi biterwa no gutanyurwa. Utanyura uko Imana yatugize, nuko rero tukishakira ibirungo, imitako, ngashaka kumera uko kanaka ameze. Nyamara koko ngibageza ko ikibazo cy'inda, ikibazo cy'umururumba, ushaka kumera nka mugenzi wanjye, ushaka kumera nk'ukiri mu Misiri. Kandi Yesu Kristo yarambohoye, yankuye ku ngeso mbi, yankuye ku bucakara bwa Misiri. Ikibazo cy'umururumba mwababyeyi mwe, icyo bita sudire, gushaka koko gushyiraho akanyongezo kuri njyewe kubera gutanyurwa mu kobayeho. Manudi, koko umuntu w'umugabo mu rugo ugatanga idolari rimwe koko ngo ukemure ibibazo byo mu rugo? Hari igihe kigera koko ntuwuritanga. Nawe uze kwireba niba utari ku rutonde rwa Manudi babandi koko nta n'icyo batanga mu rugo, ahubwo bakaza basaba ibiryo. Mu Kristo muvandimwe, igisubizo uyu munsi koko Yesu Kristo aduhaye ugifate mu mutwe. Kugira aho uhera, umurati niwe wavuze ati primo manducare secundo philosophare, ngo mbere na mbere banza ushakishe ikibazo, ubanze ukemure ikibazo cy'inda. Ubundi urangiza kugikemura uzatekereza neza koko ibintu bigende neza. Yesu Kristo uyu munsi aratwigisha kugira aho duhera, kugira byibuze imigati itanu
tukajyana udufite ubiri ibintu bice cyane twaheraho kujya ngo nyagasani koko abihereza umugisha mu Kristo muvandimwe ibintu byabihawe umugisha ongera uze kureba koko niba duke ufite duhawe umugisha nawe undi ushobora gutunga byinshi bya mirenge ariko niba nta mugisha nubundi muzabijya mubitamwa amarira nk'abariya abayisiraheli nyagasani yabahaye manu ariko niba yamwishimira kandi koko nyagasani wafite uburyo bwo kudutunga twe dutazi erega mu Kristo muvandimwe kuba dufite ibibazo n'Imana irabizi ariko icyo tubura no gusangira ako kantu gafate mutwe mu byeyi uburya mushaka mufite ibintu bya mirenge ariko niba mudasangira ntago muzigera munyurwa urwo nubundi tuzaba ruri kumuguruko niba koko mudasangira nubundi uzacinyima mugenzi wawe mubana niba mudasangira nubundi uzamwiba niba mudasangira nubundi uzakura wishyira kubera iki habuze iki mu rugo rwanyu gusangira reka gusangira ntago ari gusangira ishupa gusa gusangira ntago ari gusangira umugati gusa gusanya ntago ari gusangira inyama za brochette n'ibindi byinshi cyane ahubwo gusangira no gusangira n'ubuzima ukamenya icyo mugenzi wawe akeneye ukamenya uko mugenzi wawe abayeho bityo koko ukamuhereza igikwiye ukamufasha ukamuzanira amahoro ukamuzanira ibyishimo nk'uko Yesu Kristo akemura ibibazo arabanza akakwicaza muganire abanza amenya icyazo ufite koko uko giteye Yesu Kristo arakwigisha yamara gukwigisha ukegeye akakwicaza koko akakugabura akakugera neza yamaze kubona icyazo ufite icyazo cy'inzara ushobora no guha umuntu amafaranga ukamuha n'ibintu ariko se wasanga atari cyo kibazo afite wasanga gifite icyazo cy'imyumvire bigusaba kubanza kumwigisha nyuma amara kumwigisha noneho ukabamugaburira kandi iyo umugaburiye dukeya kubera ko wamwigishije aranyurwa kwa duke twineza nyine turimo umugisha mu Kristo muvandimwe ni kangaho ujye ukubita mugenzi waho ibintu ukazana ibintu byinshi cyane ukazana amasi ukazana inyama ukazana inkono z'inyama nyinshi cyane ariko nta na rimwe bizigera bikunyura n'uzahorana umwijuru tumururumba kuko ntago nyine musangira ariko igihe musangira mugasangira kabisa n'agahiye uzanyurwa umererwa neza uyu munsi mu Kristo muvandimwe nawe wirinde kurenganya Imana winde kwijujuta Imana ho kwijujuta ni ikimenyetso cy'ubuhakanyi kwijujuta ni ikimenyetso cy'ukwemera guke umuhanga areba ibyo Imana muhaye akabibyaza umusaruro gusangira duke twineza ibyo nibyo bizatuzanira guhaga kwishima ibyishimo ndetse n'amahoro iwacu duke twineza kubera impuhwe z'Imana uruhare rwajya mu gukemura ibibazo rungana rute uzasanga ingo nyinshi zacu sinirwo mvugijanisha ziriho kumuguruko kumururumba ako kazo ko kudasangira ako kazo kudasaranganya ingo uzasanga ibibazo byinshi dufite bitewe n'inda bitewe n'icyazo cy'inda uza gukora umwitozo urebe impamvu urugo rwawe nawe ruriho kumuguruko urebe impamvu mubana guca inyuma uzasanga ari icyazo cy'inda turamutse dukemuye icyazo cy'inda navugaga gusangira tugasabana umva twabana neza twabaho neza naho ubundi ni mutungi bya mirenge mukarara muri etaje amazu meza ariko mutarakemura ikibazo cy'inda cyazo cyo gusangira ibyo byose ni ubusa ntacyo musigera mwimarira nyine uyu munsi no kwicara nangicara mu bwatsi butoshye mu rugo rwanjye ngiga ku kibazo dufite mu rugo rwacu niba gishingiye kunda nawe uzabwira umugore wawe uzabwira umugabo ati madame mugabo wanjye ndetse uzigere dupfa n'umuntu ibiryo ahubwo ibiryo bitubera umwanya wo guhura no guhuza aho guhuzagurika Mwese Imana ibaho umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padre Masumbuko na Disilasi wa Diyosezi ya Cyangugu.